hano hepfo ari mu gitsina cy'umugore. Donc igitsina kiri umuryango w'igitsina, umwinjiro w'igitsina uri ahangaha. Buriya rero ukinjira mu gitsina, urugero dufata urugero nk'iyo umugabo ari gukora imibonano, igitsina cye kinjirira noneho mwimbere mu gitsina ariko utaragera muri nyababyeyi, aha niho bita inda ibyara. Mbere yuko winjira muri nyababyeyi rero, hano hari icyo bita inkondo y'umura. Inkondo y'umura, winjije urutoki mu gitsina ugakomeza aho wabasha kugarukira, hari akanyama gasa n'agakomeye rwose kaba kameze nka hano ku zuru, aha niho bita ku nkondo y'umura. Inkondo y'umura rero niwo muryango, ni nk'uko wavuga aho umura ufungiye. Mo hagati haba harimo akenge, iyo ukinjiyemo uhita ugera muri nyababyeyi imbere. So umwana rero aba ari ahangaha. Aha ni naho haturuka imihango igasohokera hano, ikaza mu gitsina igasohoka hanze.